nkuko bisanzwe no kuri nyinshi mu zindi gahunda za leta zigamije gufasha abatishoboye zimwe mu zijyanye no kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana nazo usanga zitangwa hagendewe ku byiciro by'ubudehe aha twavuga nk'ifuyashisha kibondo amafaranga agenerwa ababyeyi batishoboye gira inka n'izindi kuri bamwe bagasanga iyi kiri imbogamizi mu kugera ku ntego z'iyi mishinga kuko usanga hari abitabasha kugeraho kandi nabo bari bayikeneye kubera yuko iyo bagendeye ku cyiciro nk'urugero ku kigo nderabuzima bahashisha kibondo abo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri hari ikintu cyitwa icyiciro cy'ubudehe cyo cyagiye kigira ingaruka nyinshi cyagiye kigira ingaruka nyinshi kuko hari usanga hari abana koko bakagombye kuba ari mu rugero nuru ni wa mugani harimo wenda nk'uba afite ari mu cyiciro akaba n'ubwo bushobozi atabubona icyo mwadufasha ni uko nyine wenda batajya barobanura nk'abana bakawenda bakareba nk'ababa bafite nk'igwingira wenda niyo funa ikabageraho wenda cyangwa batabona n'ubushobozi bwo kuba bahaha nk'icyo gikoma wenda nabyo bikabageraho wenda badakurikije nk'ibyiciro harimo nk'uba ari nko mu cya gatatu wenda nibimugereho ariko nabyo n'ababikeneye ibi kandi binashimangirwa n'abamwe mu bafite mu nshingano gukurikirana ubuzima bw'abana nk'uko ari nka Miss Esperance ushinzwe imirire ku kigo nderabuzima cya Ngara nawe yemeza ko akenshi usigaye usanga abasigaranye ikibazo cy'imirire mibi ari abo mu cyiciro cya gatatu usanga bahezwa ku mishinga imwe n'imwe igamije guhangana n'iki kibazo nyamara nabo bari babikwiriye nibyo hari aho bigaragara nk'imbogamizi koko kuko hari ababyeyi tujya twakira no mu mirire mibi ubwaganira nabo ugasanga rwose yarakwiye ko nko kuba nko mu cyiciro cya mbere kandi ugasanga ari nko mu cyiciro cya gatatu nawe akavuga ati nge barandoshye rwose barandoshye ntago nari nkwiye kuba ntafata inkunga nanjye kandi koko wareba ukabona nta kintu afite gifatika pe nge banansanga kwivurira kenshi ukagira ngo yenda nige nahindura icyiciro ariko ntibyashoboka bakarira nyine ukabona bararira koko kandi wareba ukabona koko barakenye pe kikaba ari ikibazo rero kuko dufitemo n'abafite imirire mibi bagwingiye nabo ngabo bagwingiye nabo ngabo bafite bwaki barimo rwose bo mu cyiciro cya gatatu umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyamagabe ushinzwe imibereho y'abaturage wa Maria Agnes avuga ko inzira imwe gusa bafite yo guhangana n'iki kibazo ari ugufasha abaturage kubakosorera ibyiciro by'ubudehe bagashyirwa mu bijyanye n'imibereho yabo nyakuri tubikangurira rero naho tujya mu nteko z'abaturage tukanabisuzuma naho tugiye iyo bigaragaye ko hari umuntu uri mu cyiciro atagombaga kujyamo tubigiramo uruhare kugira ngo ajye mu cyiciro agomba kujyamo abashe kubona ubufasha akwiye ikindi yatari bihise binakunda gutyo tujya inama ko n'abafatanyabikorwa bacu aho byagaragara ko umuntu ari mu cyiciro runaka wenda cya gatatu kandi bagiye gufasha icya mbere n'icya kabiri ariko bikagaragara ko habayeho kwibeshya tugena uburyo bashobora kumuha ubufasha muri raporo bakabigaragaza ko nubwo babihaye uwo mu cyiciro cya gatatu ariko basanze hari abayo kwibeshya akajya mu cyiciro adakwiye tukanabikurikirana kugira ngo nabashe kujya mu cyiciro kimukwiriye akarere ka Nyamagabe ni kamwe mu twabashije gutera intambwe ndende mu guhangana n'ikibazo cy'igwingira aho kabashije kuva ku kigereranyo cya 52% mu 2015 kakagera ku kigereranyo cya 33.6% 2020 ibintu ngo bibaho icyizere ko intego ya guverinoma yo kugera ku kigereranyo cya 19% mu 2024 bo bashobora no kuzayigeraho mbere Hirwa Benjamin TV1 mu karere ka Nyamagabe.